Yesu ashimwe, Imana ishimwe. Reka dusome muri Matayo ibice 28. Matayo 28 umurongo wa 18 aravuga ngo nuko Yesu arabegera avugana n'abati nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi. Amen. Ijambo ritubwiye ngo nuko Yesu arabegera avugana n'abati nahawe ubutware bwose, nta nabuke bwasigaye, ni ubutware bwose. Abantu ntabwo bazi ko ubutware bwose buri muri Kristo Yesu. Ubundi abantu bose bagiye bahanura Yesu. Usomye Yesaya ibice 9 umurongo wa 5 na 6 aravuga ngo duhawe umwana w'umuhungu, ubutware buzaba ku bitugu bye. Hari abantu bagenda n'umutware hano mu muhanda, iyo umurebye ku bitugu hano uhita umenya uwo ari we, kuko ubutware bwe bugaragara ku bitugu. Bibiliya tubwiye ngo ubutware buzaba ku bitugu bye, azitwa igitangaza, umujyanama, Imana ikomeye. Yohana ahanura Yesu yaravuze ngo uzaza inyuma yanjye ni umutware, sinkwiye no gufundura udushumi tw'inkweto. Yamuvuze nk'umutware. Yesu avutse yavukanye ubutware, usibye ko aho yavukiye hatabigaragaza, kuko yavukiye ahantu haciye bugufi kugira ngo abo hejuru nabo hasi bose bazamugereho. Yajya kuvukira hejuru hari abantu batari kuzamubona. Bibiliya iravuga ngo Imana yahishuriye abanyabwenge bo ku mpera y'isi, ibahishurira babona inyenyeri ivuga ko havutse umutware cyangwa se havutse umwami, baza bayikurikiye bavuye ku mpera y'isi. Nagira ngo nkubwire umunsi ubutware bw'Imana buzaba ku buzima bwawe, abami bazagushaka, bazaza bavuye ku mpera y'isi. Ikibazo, hari abantu inyenyeri zabo zazimye, izindi nazo zijarajara, noneho agashaka imigisha ariko utanga imigisha atari kumwe nawe. Ni ikibazo, ni inyenyeri yawe itari hiraka, ariko inyenyeri yawe yatse abantu bose barayireba. Bibiliya yatubwiye ngo nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi. Aka kantu kavuga ngo bwose niko nagira ngo twigeho. Bwose ngiye kuvuga utuntu turindwi tugaragaza ko Yesu yavutse ari umutware kandi afite ubutware bwose. Abantu bize shimi, Yesu yahinduye amazi divayi, kandi nubwo bamaze imyaka bagerageza ubushakashatsi bwabo ntibarabigeraho, ariko Yesu yahinduye amazi divayi. Bibiliya iravuga ngo bashira umukwe mukuru, aravuga ngo kare abandi uko babigenza babanza kuzana iziryoshe cyane, hanyuma abantu bamara guhaga bakazana izitaryoshe. None mwebwe mwabanjije kuzibishe, muzanye iziryoshe nyuma. Aho Yesu yageze ibintu birahinduka. Haleluya. Hari ikintu Yesu yavuze kuri divayi. Yaravuze ngo nta wafata vino nsha ngo ayishire mu mifuka ishaje. Reka vino tuyifate nk'umwuka wera. Abantu barashaka Imana, barashaka umwuka wera, ariko bari muri kamere yabo ya kera. Ntabwo bikunda. Niba ushaka imbaraga z'umwuka wera, hinduka mushasha. Kuko ntabwo wafata vino shasha ngo uyishire mu mifuka ishaje, wahita ubura byose. Ibifite imbaraga ntabwo imifuka ishaje cyangwa se ibibindi bishaje byakwihanganira kwakira vino shasha. Hari imbaraga Imana idashobora kuguha bitewe na kamere yawe. Utarimuka muri kamere, hari imbaraga utaba. Niyo mpamvu Yesaya kugira ngo yambikwe imbaraga z'Imana, Imana yabanje kumukoza ikarajyaka ku muntu. Hari imbaraga tutahabwa ubu ngubu. Ntimureba ko ubu ngubu abantu bose baririmba ngo ububyutse bakamanika amadarapo ngo ububyutse bwaratangiye, ntabwo ububyutse buraza, ahubwo turi mu ntango y'ububyutse. Hari igihe Imana izasuka ububyutse bukomeye cyane, hari igihe Imana izakora ku mitima y'abantu mu buryo buteye ubwoba, ariko ubu ngubu abantu bazakora muri ubwo bubyutse Imana iri irabategura. Kandi nawe ushobora kuba uri umwe muri abo, nanjye ushobora kuba n'umwe muri abo, kuko imbere y'uko Yesu agaruka mbabwire ubu ngubu uko bimeze ubu ngubu, impanda ivuze abantu bajya mu ijuru ni bake. Muzi impamvu abantu bajya mu ijuru ari bake? Abantu benshi bararangaye, barangajwe n'ubuzima n'ibibazo n'ibintu byinshi, ariko imbere y'uko impanda ivuga hari ikintu Imana izakora kidasanzwe, isuku ububyutse, habe kanguro, habe guhinduka kudasanzwe. Haleluya. Nkwifurije kuzaba ukihari muzareba ibyo Imana izakora. Si abantu bose Imana izakoresha. Imana ikoresha umuntu yabanje gukora mu mutima. Iyo uriho urambwira ngo wavuye mu butayu, mbanza kukubaza mu butayu uko witwaye, kuko ntabwo umuntu ashigwa hejuru atabanje gucishwa bugufi. Kugira ngo Yesu ashigwe hejuru cyane, yabanje kumanuka hasi cyane. Mose kugira ngo Imana imushire hejuru, ahantu yabanje kunyura. Iyo uvuga igitangaza rero, ukwiye no kubanza kuvuga igitangaza aho cyavuye, kuko hari n'abandi babona ibitangaza mu manyanga bakabikora mu bundi buryo bufifise budasobanutse. Umuntu akabona ibintu atahagarara hano ngo atange ubuhamya aho byavuye, ariko hari n'ibiva mu ijuru. Haleluya. Harabagirirwa neza n'Imana. Impamvu muri iki gihe abantu bose bavuga ngo ububyutse, ubundi mu ijuru aho bamanika amatangazo handitse ngo ububyutse bugiye kuzaza, kandi ariya matangazo amanitse hariya umuntu wese azi gusoma
arashobora kubona u Rwanda mu biganza by'Imana kuko wese azi gusoma. Kuri taburo y'ijuru rero handitse ngo ubuvyutse buzaza, ariko si abantu bose bazabubamo, n'abantu bemeye guhinduka bashasha. Nta wafata vino shasha ngo yishiye mu mifuka ishaje. Niba ushaka gukoreshwa n'Imana, emera guhinduka mushasha. Niba ushaka ko Imana izakorana nawe, reka kamere ya kera we mu mwanya w'Imana. Yesu nico yavuze kuri vino. Bibiliya yavuze ikindi, yavuze ngo abantu karuko byagendaga babanzaga izibishe bakazana iziryoshe nyuma. Hari abantu ubuzima bwabo butaryoshe kuko butagiramwo Yesu. Ariko nabwiye ngo ikintu cambere kigaragaza ko Yesu afite ubutware bwose, yahinduye amazi divayi. Hari abantu bafite ubuzima bushaririye. Nge kera naseka ruko mbyibagiwe, nkibagiwe ko cyangwa seka nkasanga su uburenganzira bwanjye, nkahita nigarura kuko numva guseka bitangwiriye. Ariko kuva umunsi Yesu yinjira mu mutima wanjye sigaye nseka. Haleluya. Muri Kristo Yesu harimo ibintu biryoshye birandyohera bikandenga, nkumva nabibwira umuntu wese kuko Yesu yaranejeje. Yesu ahindura. Hari abantu baremerewe n'ibikomere, ubundi agakiza kuzuye gakiza ibintu bine: gakiza ibyaha, gakiza indwara, gakiza imibabaro. Iyo tuvuze imibabaro harimo intimba, harimo n'ibikomere, harimo n'agahinda, kagakiza n'imivumo. Abantu benshi rero bakiza ibyaha gusa, ariko ibikomere byose uko byakabaye biracabariho. Kandi Bibiliya avuga ngo intimba zacu nizo yishizeho, imibabaro yacu niyo yikoreye. Ariko abantu kuko batarabimenya akajya agenda adaseka. Hari n'abandi bakomeretse adashobora gusuhuza umuntu. Muzamurebe iyo murangije amateraniro, araterana agahita asohoka mbere y'abandi akagenda ntabasuhuje kuko hari igihe bigeze kumukomeretsa, agahita ashiraho igikuta cyo kumukingira ngo batanyongera batankomeretsa nk'uko bangeje ubushize. No, agahora adasuhuza abantu, nta numwe yizera kuko afite ibikomere. Ariko nagira ngo ngufite inkuru nziza, Yesu akiza n'ibikomere byawe. Nagira ngo mbabwire inkuru nziza, Imana igikiza umuntu igikomere kugeza igihe kitakimukandamiza, ahubwo gihinduka ubuhamya bwo gufasha amahanga. Kuburiho ibyo wanyuzemwo byose, ntabwo Imana yari ifite umugambi mwiza ku buzima bwawe. Kubaho kwawe ntabwo ari impanuka. Imana igambiriye kuguha vino nshasha kandi no gusuka gusha mu gihe gishasha. Amen. Icya kabiri Yesu yakoze muri biology, ubundi kugira ngo umuntu avuke nuko umugabo ahura n'umugore cyangwa se ikigabo gihura n'ikigore. Ariko Yesu yavutse nta mugabo, mumumpera icubahiro. Yesu yavutse nta mugabo. Biology ntabwo yavyemera, ariko Yesu yarabikoze. Yavutse nta mugabo. Umva ukuntu marayika yabwiye Mariya. Yaramubwiye ngo ugiye gusama inda, uzabyara umwana uzamwite Yesu, niwe azakiza abantu ibyaha byabo. Ayitangira kuburana ngo apana ngo ntibishoboka ngo kuko ngewe nta mugabo nimwe turabonana. Iyo Imana ivuze ngo izagukorera igitangazo, uhita utangira kuburana ko nta mugabo ugira. Ngo ibi byashoboka bite ntagira umugabo? Iyo Imana ikubwiye ngo izaguhinza Kigali, utanga ngo ya Kigali ntibacubaka, hari ibintu bidashoboka. Humura uzabyara nta mugabo. Imana irashobora gukora ibintu birenze ubwenge bwawe. Haleluya. Rimwe nigeze kujya gusenga nshonje cyane, mfite inzara bimeze nabi. Yesu ahita ambwira ikintu nkore, ndavuga nteko wabanje ukampibira ibyo kurya, ibyo bindi ukabyihorera. Akenshi Imana ikubwiye ko ari cizakora, utangira kuburana kutagira umugabo, utangira kuvuga ko ibyo bintu bitashoboka. Ariko umva ukuntu Bibiliya ivuga. Mu mubwiriza haravuga ngo nk'uko amagufa akurira mu nda y'utwite, nk'uko umuntu atamenya umuyaga aho uva naho ujya, niko utamenya imirimo y'Imana ishobora byose. Uzi ingorane dufite tugirana n'Imana, turashaka ngo umwana ave mu nda akurira aho tureba. Ubajije umuntu utwita ukamubaza igihe amaso yagiriyeho ntiyabikubwira, ukamubaza igihe umwana amereye umusatsi ntiyabikubwira. Reka umurimo w'Imana ukorerwe mu ibanga, izabigushikiriza byuzuye. Reka kuburana n'Imana, Imana ishobora byose. Yesu yavutse nta mugabo. Icya gatatu, muri fiziki Yesu yahinduye la loi de la pesanteur. Ubundi murazi ko umuntu atereye ikintu hejuru ntikigumayo gihita kimanuka hasi. Ariko Yesu yarazamutse, bamureba aragenda agerayo agumayo, mumuhe icubahiro. Niyo mpamvu dufite ibyiringiro. Kandi yaravuze ngo uko agiye niko azagaruka. Yaragiye agumayo, yicaye iburyo bw'Imana adusengera. Stefano yarabihamije bamutera amabuye. Yaravuze ngo ndamubonye ahagaze iburyo bw'Imana. Ubundi Yesu ahora yicaye, ariko uwo munsi yarahagurutse. Ahagurukanywe n'ibintu bibiri. Icambere, kubabarana n'umuntu w'Imana. Yagira ngo amufashe mu mibabaro ye. Nagira ngo mbabwire, iyo tugize ibibazo turi abantu b'Imana bavuze ubwa kabiri, Yesu arahangayika, ahita ahaguruka agahagararana natwe, akababarana natwe, ko abizi ku musaraba. Bibiliya avuga ngo kuko yababajwe no kugeragezwa abasha gutabara abageragezwa bose, kuko azi intimba icarico. Niyo mpamvu Yesu yambaye ishusho y'umuntu. Ushobora kubwira umugabo wawe ngo ndababara, akavuga ngo yingura babara nyine, ariko ntashobora kumenya dogere y'umubabaro. Ariko iyo ubwiye Yesu ngo ndababara, ahita yibuka i Getsemani, ahita yibuka ku musaraba, akababarana nawe. Amen. Umva ukuntu Bibiliya ivuga. Iravuga ngo aho ubutunzi bw'umuntu buri niho n'umutima uzaba.
impamvu abantu bakunda isi nuko batazi iwabo hariho. Kera tukiri Burundi hari abantu bitwaga bakata, barisha bakagukundisha u Rwanda, ugahita ureka kaminuza ukajya ku rugamba. Kandi uwo muntu arukumvisha. Hari igihe batwemeje ko mu Rwanda hariho amarobine ya fanta n'andi marobine y'amata. Mbese ugera ku muhanda ugafungura amata, ushaka ugafungura fanta. Kandi uwo muntu abitwemeza ntararenga Akanyaru ngo aze mu Rwanda. Ariko barabimwinjijemo nawe ukabyinjiza mu bandi, ugahita ureka kaminuza ukareka ibindi byose ukajya ku rugamba. Nashaka mbabwire rero, niba hari abantu bakorana uwo murava bakundisha abandi u Rwanda nkuru, muze dukundisha abantu ubwami bw'Imana. Tuzajyayo. Imana yatubikiye igihugu. Paulo yaravuze ngo arimo kuvuga ibyo kuzuka, aravuga ngo abapfuye bazazuka, hanyuma abakireho duhindurwe tumusanganire mu bwami. Aravuga ngo mumaranisha imibano no kubwirana ayo magambo. Hari amagambo amara umubabaro. Umwami azaza. Mu ijuru nta bukene, nta mfubyi zizahaba, nta bapfakazi, nta bushomeri, nta madeni, tuzabaho dusugire. Haleluya. Hari ubwami bw'iteka butarimo gupfa, butarimo agisida, butarimo ibibazo. Hari ubwami tuzabaho neza. Ibyiringiro by'abantu b'Imana uko tuzajya mu ijuru. Kuko Yesu yazamutse akagenda akagerayo, niko natwe tuzajyayo. Dufite inzitizi nyinshi n'ibidutangira byinshi n'ibitubabaza byinshi. Ubuzima n'uruvange rw'ibyishimo n'imibabaro. Ariko hari umunsi tuzabaho iteka. Rimwe Bibiliya ivuga ngo hari umugabo witwa Nyamutunzi yarabanye n'umukene yitwa Lazaro. Yari umukene kugera ubwo afite n'ibisebe ku ntoke, kandi ngo agashaka guhazwa n'utuvungukira tuva ku meza y'umutunzi. Ntabone ubutumuha akatugwanira n'imbwa. Bibiliya ivuga ngo hashize iminsi umutunzi arapfa arahambwa, niko Bibiliya ivuga. Ariko Lazaro we arapfa gusa. Bivuga ngo nta Bibiliya igaragaza ko Lazaro yigeze ahambwa. Bishoboke ko ari we nibwo azaba mutunzi, kuko ntaho Bibiliya ivuga ko yahambwa. Umutunzi warapfa arahambwa, ariko Lazaro arapfa gusa. Ariko bari bariteganyirije ahantu habiri hatandukanye. Umutunzi Bibiliya ivuga ngo yambaraga imyenda y'imihengeri, imyenda y'abami. Agiye kwisanga yisanga mu muriro nta diva, asanga mu muriro nta myenda y'imihengeri, asanga nta bamuserva, asanga nta cubahiro afite, yisanga mu muriro. Ariko ngo yubuye amaso abona umusore mwiza mu gituza cya Aburahamu. Haleluya. Satani najya gutinyisha umubyeyi ngo haraho nzaruhukira iteka, hari ahantu nzabana n'Imana ubuzima bwanjye bwose. Ujye wikomeza ku Mana. Ngewe kera najyaga mbura umuntu ampumuriza nkihumuriza, nkiririmbira humura Desire, humura Desire, nkiririmbira nkihumuriza nkibwira neza. Niyo naburaga abansura nge narisuraga, nkisura ngenyene nkibwira neza, kuko hamwe n'ijambo ry'Imana byose birashoboka. Haleluya. Satani ntakaguca intege. Ikindi muri ekonomi, niba hari ikibazo gihari gikomeye ni ubukungu bw'isi. Ariko Yesu yahagije abantu 5,000, abahaza ifi 2 n'imigati ngahe 5. Abakemuye ikibazo cy'ubwiyongere bw'abaturage. Yari yarigishije ntibabyumva. Aravuga ngo ntimukiganyira ibiryo, ntimukiganyira imyambaro, kuko data asangwa azi ko mubikena. Nubwo abantu babihinduye inyigisho bagahora baririmba ibiryo. Ibyo twiringiye biruta ibiryo. Haleluya. Yesu akomeje umurimo we, aracatunga abantu be. Haleluya. Nujya uhembwa rero, ujye ukuraho 10, nurangiza usengera hasigaye. Uvuga ngo ndagushimiye Mwami, kwayo uzatura akantu ngo ukwezi kose. N'abadahembwa yuhembwa bariho kuko biringiye umugisha w'Imana. Imana yashagira neza abantu bayo, ukagura umwenda w'1,000 hano hepfo bakakubaza aho ugurira imyenda, kuko Umwami yashizeho umugisha. Nitwiringira Imana izakora ibirenze ibyo twakwibwira. Nababwiye ngo iyo umuntu akiri mu butayu ashobora gutungwa n'amanu, kandi imanu yarimwo byose byuzuye. Ntabwo umuntu yari kwijya ngo agware bwashe, ariko buri munsi bivovotera amanu. Bibiliya ivuga ngo kubaha Imana iyo bifatanyije no kunyugwa nuko umuntu ari bivamwe inyungu nyinshi. Ikibazo dufite ni ukutanyugwa. Banza unyugwe nuko Imana yakugize, ibindi bishasha bizaza, n'ibindi byinshi bizaza, ariko wabanje kunyugwa nuko Imana yakugize. Bibiliya yatubwiye ngo nahawe ubutware bwose. Muri histoire amateka y'isi ubusanzwe ntasobanutse. Barakubwira ngo isi imaze imyaka miliyare, ngo hanyuma ngo umuntu ngo yaturutse ngo kungagi, ngo ingagi nayiza kugenda gutya ngo yiga kubaho. Ntabwo ariko bimeze. Umva ko Yesu yavuze ngo ni ngewe wa Alufa kandi ni nanjye Omega, ni ngewe wabibanje ni nanjye ubiheruka. Haleluya. Yesu aza amateka y'isi
kuko yavuze ngo byose byaremwe nawe, niwe jambo. Nujya ubona byagushobeye, Satani akakubwira ngo ejo hawe hazaza si heza, ntacu uzageraho, ubuzima bw'uranze. Umubwire ngo umwami niwe Alufa kandi niwe Omega, niwe azi hange hatangiye, ni nawe azi ejo hange hazaza. Bibiliya ikavuga ngo yemwe abona hese nabahetse mukiri mu nda, apana mwavutse, yatangiye kubaheka mukiri mu nda, muzageza mu zabukuru ikibaheka, murinde musesa imvi ikibaheka. Amen. Hanyuma muri guverinema, ubundi isi imerewe nabi n'ibyihebe. Niba hariho leta ikomeye ku isi ni Amerika, ariko ibyihebe byayitesheje umutwe, bashoye amafaranga menshi biranga, ariko Yesu we afata ibyihebe nta mbunda akoresheje. Uzi ko umuntu yiba bagakubita akarahira ko atigeze abyiba, ariko yazamusengeye afatwa n'ijambo ry'Imana akavuga ngo mureke mbyato ninge wabitwaye, nta muntu umukubise, afashwe n'ijambo ry'Imana. Yesu afata akora, ageraho inkoni zitagera, ageraho aho amategeko atagera, aho perezida atagera, Yesu arahagera. Haleluya. Biragoye. Niba hari igitangaza kibaho gikomeye, no guhindura umunyabyaha ukamwemeza ibyaha akemera kwa Kristo umwami n'umukiza. Nico gitangaza ca mbere. Bibiliya ivuga ngo yari umuntu umwe yihanye mu isi, mu ijuru bahita bakora umunsi mukuru, kuko bazi gukomera kwabyo, bazi umuntu ukuntu akomeye. Ariko kubw'ijambo ry'Imana abantu birirwa bakizwa. Abakizwa bariyongera buri munsi kubw'imbaraga zisumba byose. Ibyo gereza itakemuye Yesu azabikemura. Amen. Icya karindwi, mwiyobokamana muri rorije, yaravuze ngo nigenzira n'ukuri n'ubugingo, nta ujya kwa data nta mujyana. Bibiliya ikatubwira ngo nta rindi zina twahawe munsi y'izuba ryo gukirizwamo usibye irya Kristo Yesu. Abandi baca ahandi rero ku batagatifu, bagaca n'ahandi hantu, nta rindi zina twahawe munsi y'izuba ryo gukirizwamo usibye irya Kristo Yesu. Amen. Niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Aka kantu ndagakunda cyane, ariko hari ikintu natekereje. Iyi nzira yitwa Yesu twese tuyirimo, muri Omega no muri ADPR n'aba Restoration n'abantu bose bari mu nzira yitwa Yesu. Ariko ahantu ngirira ikibazo, abayigendamo mu kuri ni bangahe? Icya gatatu, abantu batayigenzemo mu kuri nta bugingo buhoraho bazabona. Noneho ujye ugenda buhoro, ujye wibaza ngo iyi nzira ndimwo kuyigendamo mu kuri. Ni nko kujya mu irushanwa utarigeze wiyandikisha. Nubwo wakora ibitangaza ukaba uwa mbere ute, ugakoresha iminota itabaho, nta gihembo baguha, kuko ntibagufite, ntibigeze bakwandika. Niba utarigeze wandikwa mu gitabo cy'ubugingo, ntutegereze kuzabona igihembo mu bwami bw'Imana. Kandi tukiri no mu isi, abantu banditswe mu gitabo cy'ubugingo, abana b'Imana. Nyandabe iyo habaye amasiganwa, haba ariho ambulance igenda inyuma itoragura bakomerekeye mu rugendo, ariko bari banditswe. Nubona n'umuntu w'Imana yagize intege nke, ntabwo aba ameze nk'abandi, kuko nibura yigeze yandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Ubusanzwe inkoko itabara abana bayo. Iyo utunze inkoko ikaba ifite abashwi, ukibesha ugakandagira umushwi w'inkoko, ihita yibagirwa kuyigaburira ibigori, ikibagirwa kuyitunza, ikazana inzarika yabaye nk'ingwe, ikavuga ngo ibigori wampaga ubyihorere, naho wanjyamisha simpashaka, ariko ntukakandagirira umwana. Nagira ngo mbabaze, niba inkoko itabara abana bayo, Imana izakagutabara Desire? Ntabwo byakunda. Ariko banza ubone uburenganzira bwo kuba umwana. Icyakora iyo inkoko ibana n'imbata ugakandagira umwana w'imbata, inkoko ntireyagisa, kuko izi ijwi ry'inkoko igimbata ntirizi. Niba ukiri imbata yo gusambanya rero, ukaba imbata y'ibyaha, ukaba imbata ya kamere, ntutegereze gutabagwa n'Imana. Banza wiyandikishe mu gitabo cy'abana, uba umwana w'Imana. Haleluya. Bibiliya tubwiye ngo nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi. Ubu butware Yesu yarabuhawe, arabuduha, turabukoresha. Iteka iyo dusenga turavuga ngo mu izina rya Yesu, dusinya peo parodere ya Yesu, turasenga bigakorwa. Haleluya. Yaduhaye insinzi. Nta muntu rero wapfa guha kashe yawe ngo umwemere ko asinya mu cyimbo cyawe utamwizeye. Banza ushaka ubwiringirwa kuri Yesu. Yesu ubanza umwiringirwa kuri Yesu, umukiranutsi kuri Yesu, uzaba umusinzi no kurushaho, uzagendera mu butware bw'Imana. Ariko nutashaka ubutware, umusambi, umenya agaciro ufite muri leta y'Ubuganda, ntabwo wakongera kujya iminyorogoto mu gishanga. Ariko impamvu ujya iminyorogoto ukanyugwa no kutaza agaciro ufite muri leta y'Ubuganda. Ingagi imenya agaciro ifite mu Rwanda, ntabwo yakongera kwicwa n'imbeho mu birunga, yahita ijya kuba muri Serena, leta ikishura. Ariko kuko itarahishurirwa iryo banga, igi ibyatsi ikanyugwa, imbeho ikayica ikabyemera, kandi si uko ibikunda, nuko itagira ihishurirwa. Umunsi tuzahishurirwa ubutware bwo muri Kristo Yesu, ubuzima bwacu buzahinduka. Umunsi tuzamenya abo turibo,
turabo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu ngo tuyigenderemo, ariko abantu ikibazo bagize ntabwo barahishurirwa umugambi w'Imana ku buzima bwabo. Noneho bahora bagwana n'ibibazo, bahora bavuga ko Yesu atabakemura ibibazo, bahora bavuza induru n'ibibazo, uko tungana uku niko ibibazo bitandukanye. Ariko niduhishurirwa umugambi w'Imana n'ibyifuzo twasengera bizahinduka. Uzamenya ko icyo Imana yakuremeye ari cyiza kandi Imana ifite umugambi mwiza ku buzima bwawe. Amen. Iyo tuvuze mu izina rya Yesu rero ntabwo tuba tuvuze izina risanzwe, tuba tuvuze kamere ye, tuvuze ubutware bwe, tuvuze gukomera kwe. Iyo tuvuze ngo ubu bugwayi tuburimbuye mu izina rya Yesu, tuba tuburimbuye mu butware bwa Yesu kandi tukiringira ko Imana ikoze igitangaza. Ukwiye gutangira kubaho rero mu butware bwa Yesu. Nagira ngo mbabwire, twe na Yesu twakoze alliance, twakoze isezerano, kandi Yesu niwe mutwe w'itorero. Iyo umuntu akoze ubukwe, abenshi nyanumva bakora amasezerano bakavuga ngo bakoze ivangamutungo. Iyo mukoze ivangamutungo n'umuntu rero ntabwo muba muvanze byiza gusa n'amadeni wafashe ukora ubukwe muba muyavanze, n'uduheri ufite ku mubiri mbese abatwemeye abayemeye, niba n'akaguru kamugaye abakemeye uko nyene, niba muzajyamo no hasi abavye muba muvanze byose. Kristo twavanze byose. Hallelujah. Twamuzaniye ibyaha byacu n'intege nke zacu n'ibyatwanduza kera, aduha ubugingo buhoraho, na n'ubu niwe mutwe w'itorero. Ikibazo rero, hari abantu ubundi mu muco wa Kinyarwanda, urugo umudamu ni nyir'urugo, ariko akenshi urugo ruramutswa umugabo. Nubwo barufatanyije, nubwo hari uburinganire n'ubwuzuzanye, ariko umutwe w'urugo n'umugabo, niko Bibiliya ivuga. Hari abadamu rero batagira ingeso nziza, bashaka gushira abagabo babo inyuma, akaba aribo bagaragara imbere iminsi yose. Bene abo bantu baba bishe itegeko rya Bibiliya, baba bishe n'itegeko y'umuco muri rusange. Nagira ngo mbabwire, twe na Yesu twakoze alliance, niwe mutwe w'urugo, niwe mutwe w'itorero. Ariko akenshi uzumva ukuntu tuvuga, ngewe baramvuze, ngewe ndakenye, ngewe baranyanga, ngewe ndi umushomeri, ngewe Yesu ntarimwo. Kuva Yesu atarajyamwo rero, ubundi Yesu ntavogera. Aravuga ngo ndi kuruga ndakomanga, niwumva ijwi ugakingura ndinjira dusangire. Iyo utarakingura ntaza ku ngufu. Kuzageza igihe uzamenya ko umukeneye akaba uwa mbere mu buzima bwawe. Hari umugabo yari afite inzu y'ibyumba 10, Satani ngo akajya amutera akamugirira nabi. Noneho ngo ahita abwira Yesu ngo numvishe kutabara abantu, ngo Satani amereye nabi. Yesu amuga ati condition nimwe, inzu yawe yose nyitegeke, Satani ntazagaruka. Aravuga ngo hoya, ngo inzu yanjye arangoye kubaka, ngo ndaguha icumba kimwe basi. Amuha icumba kimwe, iryo joro arategwa. Abyukira kuri Yesu, simbyumva, waraye mu nzu yanjye kuko inatewe. Avuga aterega utarampa inzu yose ntabwo najya gutabaraho ntategeka. Aravuga ngo baseka nihangane nguhe 5. Amuha 5 nabwo arategwa, amuha 8 arategwa, amuha ibyumba 9 nabwo arategwa. Avuga ati ariko Yesu simbyumva, niwe ufite ibyumba byinshi kuko inkuma ntegwa. Yesu avuga aterega ngewe aho ntegeka ntigeze ahagera. Utarampa inzu yawe yose ntabwo naza mu cumba cawe naba nkuvogereye. Arangije avuga ngo basi kuko merewe nabi, ngo reka nze nyiguhe yose. Araza ayimuhaye iryo joro, Satani agaruka n'amakari menshi, arakomanga. Yesu arakingura avuga ngo samahana afande, ngo sinenze ko ari wose utegeka hano, ngo sinzagaruka. Umunsi wize kumuha n'agahinda kawe n'ibibazo byawe n'ibyagukomerekeje n'ibyakuneje byose ukayimuha byose, Yesu azawa mbere mu buzima bwawe. Ariko akirimwo ngewe ntibyagenze gutya, ngewe iyo izakubitwa kuzageza igihe uzanoga. Ariko niwemera kumuha ubuzima bwawe bwose uzabona impinduka. Amen. Bibiliya avuga ngo nahawe ubutware bwose. Nagira ngo mbabwire, n'ubu musohokana muze kureba hano hasi, murabona abapolisi bambaye imyenda y'akazi. Igihesha umupolisi guhagarika rukururana akayishira ku ruhande rw'umuhanda, suko afite ibiro byinshi, n'ubutware yahawe na leta y'u Rwanda. Nitwambara ubutware bw'Imana tuzahagarika imisozi, tuzirukana abadayimoni mu izina rya Yesu, kuko dufite ubutware bw'Imana. Ndakeka ko umupolisi nubwo yaba afite ibiro 200 agahagara imbere yo kururana yambaye imyenda ya gisivili zamugonga cyangwa bamwita umusazi. Ariko yambaye ubutware yahawe na leta, imodoka zose zigembeye zigatitira, bamubona bakayenda nko kuhunga. Ufite amakosa wese akaba yamuhunga bitewe nuko yambaye ubutware. Ikibazo, twahawe ubutware nuko tutemera kubukoresha. Nitwiga gukoresha ubutware bwacu tuzabaho neza. Nagira ngo dusenge Imana, tubwire Imana ngo Mana uduhe ubutware ku mafaranga, uduhe ubutware ku mibereho, uduhe ubutware kuri ejo hazaza,
kuko impamvu Imana itaraguha amafaranga menshi nuko amafaranga agifite ubutware hejuru yawe. Iyo yabonye uhita unanirana, uhita wita igitangaza. Hari umugabo twabanye, iyo yabaga yabonye amafaranga yahita agenda ameze atyo, mbese akajya atega tagisi voiture gusa. Hano hari mwifunguzo na mobile, wamusuhuza akaba afite iseseme gose, akajya asura abantu banganya udufaranga yabonye. Ariko ikintu cyantangaza iyo yabaga yakenye, ahantu hose hari ibyuma by'amasengesho n'abahanuzi yabaga ha. Imana irabizi, umuntu yubaka akazu kamwe yubatse, yaguze n'akamodoka kamwe, agahita agenda yigira igitangaza, akaba perezida w'inyubako mu rusengero, akaba perezida wo kwakira abashitsi, akaba ariwe uyobora iterane, akajya yinjira saa 4 n'igice abandi batangiye saa 2 kuko umwanya we ntubura, akabika igomana. Twese tumusenge. Utarabona ubutware ku mafaranga ntizayaguha. Banza usabe ubutware ube hejuru y'amafaranga. Banza usabe ubutware hejuru y'imibereho. Bibiliya ivuga ngo nahawe ubutware bwose. Utarabona ubutware ku isi ntuzagwe kwitegeka. Kuko niba Imana izaguha uministiri ugahita uhinduka ikigigomana nta mpamvu yo kubuguha. Niba Imana izaguha urugo ugahita uhuga, ntuzagaruke mu rusengero, ntugaruke kuririmba, ntugaruke gukorera Imana, nta mpamvu yo gushingirwa. Banza ubone ubutware hejuru yabo. Ubwira Imana ngo Imana, ahantu ushaka ko ninjira, banza umpe ubutware bukwiranye naho. Imana izabana nawe, izagukorera ibirenze ibyo wakwifuza. Ntabwo Imana yabuze ibyiduha, yashatse kwigisha kubana nabyo. Hari abandi bantu bataza agaciro k'ubutware bahawe. Samusoni kuko atarazi ubutware afite, yabusize ku bibero bya Delila. Vashiti kuko atarazi ubutware afite, yarasuzuguye umurengo wamufasha. Nagira ngo mbibutse ko ibyaha byinshi turi gukora turabikoreshwa n'umurengo. Abantu bamaze kurengwa, bamaze guhaga, kandi ejo bundi nuko ejo bundi abantu bose bendaga nko kungana. None abantu bamaze kujya, bamaze guhaga, batangiye gusaba ko abagabo n'abagabo bashingirana. Batangiye gusaba ko abagore n'abagore barongorana kuko bamaze guhaga. Ariko hari igihe utabyifuzaga. Hari igihe kuva mu cyumba kimwe ujya mu kindi, byari bimeze nko kujya muri Amerika. None Imana imaze kutugirira neza, tumaze kwibagirwa. Ibyaha byinshi biri mu gukorwa birakoreshwa n'umurengo. Muze tugarukira Imana, tuwe mu mwanya w'Imana, tuwe mu butware bw'Imana. Paulo yavuze ngo nigishijwe guhaga no gusonza, shobozwa byose na Kristo ampa imbaraga. Dusaba imbaraga z'Imana kuri ubu buzima. Kigali ikomeye n'imibereho ikomeye ntigukange, umenye ngo Imana izabana nanjye, izamfasha. Ntabwo Imana turemeye gupfa. Ubu dusenza amaso yacu agahumuka, twabona ibindi tutigeze tumenya. Kuko bari nko kuvumbura peteroli na gaze n'ibindi bitigeze abasokuru batigeze bamenya. Imana ifite imigisha yacu, ifite ahantu iri, ariko amaso yacu aracahuma. Tuzabibona mu gihe tuzatangiye kubana n'Imana neza. Twige gukoresha ubutware bwacu. Amen. Mu gusenga nagira ngo dusenge, tubwire Imana ngo Mana, kuko wahawe ubutware bwose, duhe ubutware kuri kamere yacu, duhe ubutware ku maso yacu, duhe ubutware mu kumva kwacu, duhe ubutware ku mitekerereze yacu, duhe ubutware mu kazi dukora. Hari abandi bahawe ubutware babukoresha nabi. Umugabo akajya avuga ngo ngewe mu rugo ndavuze ngo tegeka uko nshaka, kandi ubwo araresha iki? Ariko kuko bwibone na kamere akumva n'umuntu kamere kamushuka. Hari abandi bahawe ubutware, Imana iguha akazi, hari miliyoni y'abantu irenga itagira akazi, ariko hakugira ngo usinye ibiri imbere yawe ukajya ubitinza ukazageza undi munsi abantu bagutegereje, cyangwa ukaba muri Messenger, cyangwa ukajya kuri Facebook ukicara abantu baragutegereje, ugakoresha ubutware bwawe nabi. Imana izabukubaza. Imana itanga inshingano kugera no ku mukozi wo mu gikoni, ikavuga ngo n'abakozi bagakorera ijuru bakore nk'abazahembwa na Data wo mu ijuru. Nabashebuja nabo, ngiye nabwiye umudamu wanjye ngo umuntu wa mbere tuzubaha kuruta abandi ni umukozi wo mu gikoni. Arambaza ngo kuki? Nti nuko nawe yavukiye amezi 9. Imbere y'Imana twese tuzaba turesha, tuzacirwa imanza n'idacugwa kibera. Nta mukozi, nta bosi, uwo munsi twese tuzaresha. Tukiye gusaba ubutware bw'Imana bukatubaho. Reka duhaguruke twese tubwire Imana ngo Mana, uduhe ubutware, tugendere mu butware bwawe. Mana, turagushimiye mu izina rya Yesu. Mwami, ijambo ryawe ni ukuri, ari nge urivuze n'abaryumvise. Dusabye ubutware muri iyi si. Waturemeye gutegeka, ariko umuntu ntacategekwa na byose, kuko umuntu yambuye ubutware muri Edeni. Mwami, ntiyaba yagibasha gutegeka byose, ariko turasenze mu izina rya Yesu, utugarire ubutware, utugarire ubutware ku mitekerereze, ku mibereho, kuri iyi si dutuyemo. Uduhe ubutware, tuba abatsinzi no kurushaho. Buri muntu wese Mwami abe mu butware bwawe. Ndasengeye buri wese Mwami, ibyamutsinda urabizi, ibikimutsinda urabizi. Umuhe ubutware hejuru yabyo, umuhe ubutware kubimugerageza, umuhe ubutware ku ntambara agwana, umuhe ubutware kuri buri kintu cyose, kuko uri umutware wahawe ubutware bwose. Mu izina rya Kristo Yesu, amen.